Muraho neza, amahoro y'Imana abane namwe, Nyagasani akomeze kubandindira, kanizere ko mumeze neza. Narinje kubabwira rero ko hano kuri ino channel muri kubona ya Ketchup Films ariho hagiye kuzajya hacaho filime, short movies zose, ariko nshaka kuza nk'ibisanzwe, ndashaka kubasaba ko mwanshyigikira mugakora subscribe, mukanasharinga n'abandi bantu benshi bakamenya nyine ko mfite n'iyi channel izajya inyuraho filime zanjye gusa hatajemo ibiganiro bisanzwe. Iyi ni intro nyine, ni ukubabwira ukuntu gahunda ziteye. Hari Sirimuka, n'ubundi ama episode za mbere zanyuze kuri Ketchup TV Show, ariko izigiye gukurikiraho nyuma y'aho zari zigeze izajya zinyura hano. Ushaka rero kureba Sirimuka yabanje wayireba kuri Ketchup TV Show, noneho izikurikiraho ukaba wazireba hano. Ndabasaba rero kunshyigikira, kubigira nk'ibyanyu nk'uko n'ubundi mwabikoze kuri Ketchup TV Show. Ndabasaba ko na hano rero mwashyigikira tugatumbagira ibintu bikagera kure. Impamvu rero nagize igitekerezo cyo kuba natandukanya filime n'ibiganiro ni uko hari abantu mu nkunda ndi gukora ibiganiro, mu nkunda ndi gukora ibiganiro byanjye njyenyine, cyangwa se mfite umutumirwa, cyangwa ndi kumwe n'abana banjye, cyangwa ibiganiro byanjye byo guteka, cyangwa wenda kuba hari ikintu runaka nungutse nakoresheje namwe nkaba nababwira. Hakaba n'abandi mu nkunda ndimo gukina filime. Rero nifuje ko nagira channel iriho filime zanjye zose, hakaba urumva waba ubizi neza kuri kundeba nyine aho ngaho hari filime, ukavuga uti noneho mukumbuye mu kiganiro, mukumbuye bimeze gutya, nabwo ukaba uzi ko hari ahandi wansanga ukabireba. Ndabasaba rero kunshyigikira, kureba ibikorwa byanjye, kuko iyo urebye filime yanjye, iyo urebye ikiganiro cyanjye, ni ukuri uba umpaye inkunga ikomeye cyane, uba uteje imbere umubyeyi nkanjye. Ndabasaba gukomeza kunshyigikira, Imana ibamere umugisha. Twagiye rero ndabasaba ko mwampa comment nyinshi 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 cyane ku ma short movie mugiye kubona vuba aha ngaha. Ni twiza, nimubona hari ibiburamo muzambwire. Munambwire ubundi mumpe n'igitekerezo nyine cya filime nakora, kuko ubu ngubu ngiye gukora ntikoresheje. Hano muzajya mubonaho filime, muzajya mubonaho buri munsi, buri munsi ra kananga amasezerano ntazashobora, ariko kenshi mu cyumweru nzi ko muzajya mubona videwo nshyashya nziza, ishobora kugusetsa, ishobora kuguherezamo inyigisho runaka. Ndabasaba kunshyigikira rero, ndabakunda cyane, bye.